reka ngushimire wowe ufashe uyu mwanya wawe kugira ngo ube wafungura iyi nkuru. Ndakeka ko rwose wowe ufunguye iyi nkuru uri umuntu ukuze. Ibi bintu ngiye kukubwira cyangwa se iyi operation ngiye kukubwira yo gufata Davis D ndetse na Kevin Kade, ngira ngo na makuru wumvise rwose mu minsi mike ya ishize, rwose aribwo inkuru hari ku itariki ya 25 azuko kwezi kwa kane inkuru isakara mu binyamakuru byinshi cyane, aho ibi byamamare cyangwa se aba banyamuziki bari mu bakunzwe hano mu Rwanda bagize gutya bagatabwa muri yombi ngo basambanyije umukobwa. Ndagira ngo dukomeza mbanze nkubwire operasiyo cyangwa se ukuntu ebana buri kantu ku kandi, nakubwira ngo ni step by step ukuntu ibintu byagenze. Ba Davis D bamusambanyirije he uwo mwana bavuga, ese ni ibiki? Ngira ngo niyo mpamvu dutangira inkuru nakubwiye ngo ndatekereza ko rwose ukuze uze kuza kwandika igitekerezo cyawe utubwire ukuntu ibi bintu ushobora kuba ubyumva. Ngiye kukubwira step by step hari ryari, hari ku itariki ya kangahe, uwo mukobwa ni muntu ki, uwo mukobwa afite imyaka ingahe, kuko hari andi makuru agenda asaka ariko abantu batazi cyangwa se batamenye ko uyu mukobwa ngo bishoboka ko arengeje imyaka 17. Ikindi nuko uyu mukobwa bavuga ngo yarasambanijwe ngo na Davis D ngo na Kevin Kade, ndetse n'uramufotozi bavuga ngo ni Thierry cyane, ngo waryamanye nawe, wararanye nawe igihe kinini cyane, iminsi myinshi, ngo nuko afite iyo ngeso yo gukunda abastari yo gukunda abastari. Ebana nyine bya bintu uvuga kintu cyamamare kuba nyine bya bindi kuba yaryamana nawe, ebana kumva niryo shema rye, ubyumve neza. Bavuga ko Kevin Kade aziranye n'uyu mukobwa, kuko inkuru navuga ko ari nka Kevin Kade cyane, niwe iyi nkuru isa nkaho ishingiyeho. Kevin Kade atangaza ko uyu mukobwa bamaranye umwaka baziranye, bahuriye hehe? Uyu mukobwa bahuriye kuri Instagram, amubwira ko ngo amufana. Ubwo urumva noneho haza kuza kubamo kuba bagira gute bahura, bakahura bakaganira nyine nk'umuntu baziranye, nk'umuhanzi afana uyu mukobwa nyine afana cyane. Hanyuma rero tugeze kuri ya point ivuga ngo operasiyo ese byagenze bite, ariho rwose nkusaba igitekerezo cyawe, umbabarire unyandikire muri comment iyi nkuru ngiye kukugezaho, unyandikire muri comment uvuge ngo ibintu ndumvamo akagambane, ndumvamo pushing, ese ni ibintu ndimo ndumva gute, uze kuza kubimbwira kabisa. Hanyuma ku itariki ya 17 nibwo Davis D bapanze gutya nyine Davis D ndetse na Kevin Kade bafitanye umushinga w'indirimbo barimo barakora nk'abahanzi. Muziko hari indirimbo yindi bari bafitanye, niba ari Dede, niba ari iki, Davis D bahuriyemo n'ibiki gutyo nyine bakoranye featuring. So bafitanye indirimbo uyu Davis D ndetse na Kevin Kade. Kevin Kade yavuye iwabo mu rugo, umusore ubana n'ababyeyi be ava mu rugo aza kureba nde Davis D. Ubwaje kureba Davis D mu rugo iwe ngo umushinga w'indirimbo nyine ibitekerezo babe babinoza, isi indirimbo izakorwa gute, ya ubwo urabyumva nyine. Afugiyeyo ubwo agezeyo uyu mukobwa nakubwiye ko yaraziranye nande na Kevin Kade. Hanyuma uwo mukobwa arangije abahamagaye Kevin Kade, ubwo urumva yarashaka kumusura hehe iwabo, byumvikane ko yarasanzwe amusura. Hanyuma akimuhamagara rwose Kevin Kade amubwira ko yagiye kwa Davis D bari gukora indirimbo, ati ndangira
ati rwose ndangira mbi naha gusanga Davis D bivugwa ko atarazi uyu mukobwa ari n'ubwa mbere yaramubonye ko uyu mukobwa yanishimiye kuba yahura na Davis D mugera andi makuru avuga ko nubwo bavuga ko ngo Kevin Kade atigeze arongora uyu mukobwa ngo nuko yageze yaje kumusura nyine kwa Davis D ngo Davis D arangije abaha icyumba bararyamana nyine ubwo aramusambanya avuga ko afite imyaka 17 mujya andi makuru aza avuga ko uyu mukobwa yageze kwa Davis D arangije uyu ntiyamwinjiza Kevin Kade ntiyamwinjiza mu nzu bicara ku kabaraza kwa Davis D baraganira bavuga ko Davis D yasohotse aje gusuzuma umukobwa nakubwiye ko bwa mbere ntabwo bari baziranye hanyuma nakubwira ngo tise wa muhungu noneho ngo wavuze ngo witwa Thierry ngo Habimana Thierry yabantu yiwe noneho sinzi kabisa ibye ubwo urumva bamaze kuganira kanya gatoya Davis D yasubiye mu nzu asigaranye ubwo Kevin Kade asigaranye n'uwo mukobwa ku ibaraza bari kuganira bari guciringa amakuru y'iminsi ni fresh arangije hari amakuru avuga ko ngo Kevin Kade yagize gutya nyine aba yasezera kuri uyu mukobwa aramubwira ati done ndi mu mishinga y'iki y'indirimbo n'ibiki ndabizi ndwampamagaye ariko ndi mu kazi nabikubwiye ukiza kugira so reka rero nkomeza akazi uyu mukobwa ava ahangaha ava aha hantu kwa Davis D ubwo urumva asiganye Kevin Kade ndetse na Davis D arangije bivugwa ko kuri iyo tariki ya 18 kuri iyo tariki ya 18 ngo uyu mukobwa yagize gutya akimara gutandukana na Kevin Kade ndetse na Davis D yahise ajya kureba umutipe n'umufotozi yitwa ngo Habimana Thierry ngo yari yagiye mu birori ngo yagiye mu birori nyine byiwe ngo byabereye hehe muri Onomo Hotel hanyuma noneho nguru ndayibabwira yabana ndabigusesengurira ngira ngo ni ibintu urimo urakurikira reka nkurarikire mbere yuko nkomeza ukande subscribe iyi ni Shadow 250 TV ukande subscribe of course ndizera ko n'ibitekerezo muri kugenda mu biduha ese ndabizi mwabajwe kenshi n'irifungwa ry'abastari bavuga bati rwose nibabarenganure nibigire gutya hanyuma nkubwiye agiye kureba umutipe witwa Habimana Thierry ndagerageza kwihutisha cyane kugira ngo muze kuza kuba mwasobanukirwa neza hanyuma agiye kureba uwo mutipe witwa Habimana Thierry ni umufotografe arazwi cyane akora Ikibondo Studio sinzi niba iyo studio muyizi ifotora abana hanyuma ngo amasaha ya curfew saa 3 zarageze ubwo nibwo abantu bagomba gutaha ibirori birimo muri Onomo Hotel ibirori birimo babyinye bagize gute habura iminota mike kwa kunda abantu bari kurashinga birukanka hanyuma uyu mukobwa aza kwerurira uyu mutipe witwa Habimana Thierry ko nta tike afite aramubwira ati rwose Thierry nta tike mfite sinzi ukuntu rwose biri buze kugenda hanyuma kubera ko yaraziranye n'ubundi ubwo urumva uyu mukobwa yaraziranye na Habimana Thierry yagiye mu isabukuru mu birori byari biri muri Onomo Hotel yani ni isabukuru yiwe yari yabaye yamutumiye murabizi niyo hoteli iri hara mu Kiyovu mu mujyi wa Kigali hanyuma bigenze gutya aravuga ati noneho turi butahane ngo ni kwandi umutipe witwa Habimana Thierry atuye rwa Rutabura atuye Nyamirambo arangije muri iryo joro aramucyura ku itariki ya 18 uku kwezi kwa kane aramucyura aramujyana barangije bararana ubwo urumva kurarana nyine bakoze n'ibintu barasambana ntabwo navuga ngo nugukora ibibonano nugusambana nyine kuko ntiyamushatse hanyuma ku itariki rero ya 19 ubwo urumva wendi wabo ntabwo baramenya uwo mukobwa bavuga ko n'uwo mukobwa
afite ngo kambere sibyo ngibyo ndaza kuza kubigeraho ku itariki ya 19 mata 2021 mu gitondo Habimana Thierry yarazindutse ategura ibikoresho birimo kamera ugurumba no umufotograf abafite ibiraka bikomeye cyane agenda fotorano agiye atandukanye yaje gutumirwa ngira ngo ni nkuru hari nkuru nakugejejeho yasebuke wa Tom Cruise yapfuye ubwo ni papa wa Trisha iyo nkuru nayo ikugejejeho inkuru yababaje abantu benshi cyane harimo na Trisha umugore wa Tom Cruise yaramubabaje cyane aravuga ati nibwo bwa mbere nababara mu buzima ebana nyine yashenguwe n'urupfu rwa papa wiwe umubyara ubwo ajya kubafotora hari mu muhango wo gushyingura sebuke muhanzi Tom Cruise witabye imana ku itariki ya 12 mata 2021 Habimana ariko bege inkuru we aba we Habimana uyu mutipe yasize uyu mukobwa mu rugo akubwira ati noneho atuze kuza gutaha nk'ijoro rero kuva kuri iyo tariki ya 18 ubwo bari bararanye uwo mukobwa atari yarekuyeho agatelefone ke ngendanwa rwose atakiri ku murongo ubwo urumva iwabo niko bari kumuhamagara ni umukobwa ese mukobwa waraye hehe n'ibiki ababyeyi bahangayitse cyane umukobwa yari agatelefone urwara iwabo batangiye gushakisha se umukobwa wacu na ku itariki ya 18 yagarutse 19 biranze ese bigera ku itariki ya 20 uyu mutipe yavuye gufotora Thierry yavuye gufotora muri uwo muhango wo gushyingura sebukwe wa Tom Cruise ku itariki ya 12 wapfuye ku itariki ya 12 agaruka asanga uwo mukobwa aracyariwe urabyumva neza umukobwa yanze gutaha telefone yayikuyeho avuga ko uyu mutipe anatangaza ko yabonye uyu mukobwa yanze gutaha ahamagara mubyara w'uyu mukobwa amubwira ko yarayiwe abaza kumutwara nyina ari kumukobwa aza kubyanga ku itariki ya 20 n'uburu bwo rumva twahere ku itariki ya 18 19 bararana bagira gute ababyeyi be batangiye gushakisha ku itariki ya 20 hageze hanyuma ababyeyi b'uyu mukobwa baje kujya hehe muri MTN baratrackinga ese uyu mukobwa bimeze bite ari hehe muri nimero baje nkubwiye nakubwiye ko uyu mukobwa nyuma ku itariki 18 yaje gukuraho telefone akuraho telefone yaje kuza kuba yavugana nande na Kevin Kade baza kuza gusanga nimero aherutse kuvugana nawe abasanga ni Kevin Kade yazimije telefone amaze kuvugana na Kevin Kade hanyuma ababyeyi ba Kevin Kade noneho baza gutungurwa no kubona polisi igeze mu rugo iwabo kwa Kevin Kade aho nakubwiye abana n'ababyeyi be hanyuma Kevin Kade nawe wumve noneho aka kantu ngiye kukubwira nawe arimo akantu ebana utamenye akantu kari ku noneho abapolisi bazanye iyo nimero barangije abapolisi bavuga izina ry'uyu mukobwa ngo yitwaga Sonia bashakisha nyine bashakishaga hanyuma baraza bafata telefone ya Kevin Kade barangije bashyiramo nimero y'uyu mukobwa bahamagaye basanga amazina atandukanye nyine biratandukanye n'amazina ukuntu bari bamuzi ariko ubwo urumva nimero bayisanzemo basanga polisi ubwo mu muri iyo perereza n'ibiki basanga ntabwo bihuye hanyuma Kevin Kade muri iryo joro yahise atwa nyine polisi mutwara avuga ko nyine ari ukubafasha kuba batrackinga ahantu ari hanyuma Kevin Kade kubera ko yari azi deal yari kumwe na polisi na RIB hanyuma barangije avuga ko yaramuhamagaye aramuhamagara avuga ati ndakukeneye ariko ubwo ni dino na polisi nyina na Kevin Kade ndakukeneye nshaka ko tujyana mu birori amurangira hari asangari kwa Habimana Thierry ubwo urumva kesi ya Nuza ya Davis D ntabwo irageramo
aho ngiye inkuru nagize nsanga rwose Davis D sinzi ukuntu nabifata nyine nubwo bavuga ko nyine ari ubufatanya cyaha ariko ndagira ngo ukomeze untega amatwi nkomeze nkubwire iyi nkuru bo hanyuma bageze kwa Thierry baramushakishije uyu muhanzi rero yabwiye abapolisi ko ashize umwanya muto avuganye n'uyu mukobwa kuri telefone y'undi muntu ngo ni ibisanzwe kuri uyu mukobwa akoresha nimero z'abandi bantu mu gihe azi ko ari mu makosa no kuvuga ngo we mu gukoresha izindi telefone igihe ari mu makosa bavuga ko uyu mukobwa ariyo ngeso ye cyangwa se kuba yagigira abastar akaba yashaka uko agira gute aryamana nabo hanyuma Kevin Kade yagiye avugana kuri telefone n'uyu mukobwa kugeza bamugezeho rwa rutabura kwa Habimana Thierry basanga ngo bararyamanye hari hafi saa yine n'igice z'ijoro urabyumva neza aho ni ribu polisi hanyuma bakibageraho ubwo abapolisi bahise bata muri yombi Habimana Thierry bahamagara kuri telefoni ise wa Kevin Kade aribwo muri iryo joro bagize gutya nyine bakaba bacumbikirwa se wa Kevin Kade bavuga ko ari umucamanza amubwira ko umuhungu we nawe yamujyanye kugira ngo bagire ibyo bamubaza ubwo urumva noneho case ya Davis D uruhare rwiwe nirwo ngiye kukubwira ubwo Habimana Thierry na Kevin Kade bahise bafungwa bahatwa ibibazo kwa gatanu ku itariki ya 23 mata 2021 buri wese yarabajijwe akorerwa dosiye Kevin Kade yabwiye ko umukobwa yavuze ko nawe baryamanye aza kuza ngo gutungurwa cyane rwose Davis D yatawe muri yombi atarasoza ikiganiro yageranaga na Listudi bifashishije Instagram icyo gihe mu ijoro ryo kwa 23 Kevin Kade yakoranaga ikiganiro na Listudi muramuzi cyane mu myidagaduro aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakorana ikiganiro nyine hanyuma polisi yaje kuza mu rugo rwa Davis D asanga n'undi mwana babana aravuga ati ari mu kiganiro bavuga ko ribu yicaye iminota irenga 30 bategereje ko Davis D arangiza nyine icyo kiganiro hanyuma aza nawe guhita nyine atabwa muri yombi impamvu yatawe muri yombi bavuga ko yaba navuga ko ari nk'umutanga buhamya kuko uwo mukobwa avuga ko yaje kureba Davis D iwe azanye ngo ari kumwe ngo na Kevin Kade bavuga ko iyo operasiyo yose ashobora kuba abizi ibyo bintu ari we ushobora kubihamya cyangwa se ntagire gutya nyine ngo abe yabigira yenyine yabihamya hari andi makuru ari kavuga ko rwose uyu mukobwa ngo yaje kwa Davis D hanyuma ngo Kevin Kade aza kuza urumva neza aza kuza kwa ubwo ni Kevin Kade aza kuza kwa Davis D yasanze uyu mukobwa ari kumwe na Davis D akavuga bati rwose ibi bintu bikomeje kuba agaterera nzamba se bizagenda bite munako kanyero Kevin Kade na Habimana Thierry ubwo bahise bajyanwa muri Rwanda Forensic Laboratory RFLA itanga serivisi z'ibimenyetso byifashishwa ubuhanga n'ikoranabuhanga bikoreshwa mu butabera kugira ngo hafatwe ibimenyetso bizashyishingirwaho mu butabera Kevin Kade yabwiwe ati umukobwa yaravuze ko yagusanze kwa Davis D mujya mu nzu ye muraryamana uramurongora uyu muhanzi yakomeje yashimangira ko ntagiye yamaranye n'uyu mukobwa kuko ngira ngo ibyo ni ibintu nakubwiye cyane yamubwiye ko bari muri proje y'indirimbo so nta kandi kanya nyine abifiteho kuba nyine byagira gutya hanyuma nuko nguko ibintu byagenze hanyuma ejo nibwo ku itariki 26 nibwo Kevin Kade ndetse na Davis D bitabye ubushinjacyaha hanyuma ntibyagenda neza ntibabikora kuko bavuga ko Davis D ngo niba ari ubushinjacyaha sinzi niba ari perezida atari yakoze n'ibiki
hanyuma nyine kuri uyu munsi ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa kane nibwo kuri ubu ngubu noneho ibyo ngibyo nyine Davis atari yakoze yarabikoze kuri ubu ngubu nibwo bari kubazwa na RIB aho bafungiwe inyamirambo mu giperereza gikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha ngayo nguko ese wowe ibi bintu urimo urabyumva gute n'umukobwa avuga ko ari munsi y'imyaka 17 atarayuzuza bamwe bakavuga bati ashobora kuba ayifite ahubwo bikaba ari ibindi bintu nyine byinshi nyuma yo gushaka nyine kubata muri yombi n'ibiki n'ibiki ariko kandi abandi bavuga ngo ni imitwikire ngo Davis ngo turamuzi ese umuntu aza ngayo nguko ibintu bimeze Davis D, Kevin Kade mwakunze cyane Habimana Thierry umufotozi mu Kibondo Studio reka mbatwikire n'ubundi ntawe ntazatwikira hanyuma igitabo cy'amategeko aha n'ibyaha mu Rwanda giteganya ko icyacyo gusambanya umwana gihanwa n'ingingo y'ijana na 33 y'itegeko nimero 68 akarongo 2018 ryo kuwa 30 kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ugihamijwe ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25 ndagushimiye nari Shadu iyi ni Shadu 250 TV ukande subscribe like share comment kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru uyu ugenda uzibona umunsi ku munsi njyewe ndabakunda cyane n'umutima wanjye wose n'ukuri Uwiteka akomeze abarinde kandi abahe amagara mazima ndabashimiye cyane kuri support mugenda muduha mukanda subscribe mutanga ibitekerezo byanyu bitwubaka ni support ikomeye cyane n'ujya wumva iyi nkuru rwose cyangwa se inkuru dushyizeho ugira comment ushyiraho kugira ngo nyine ukomeze utwubake nako dukomeze tukugezeho amakuru agezweho ya updates ngayo nguko ni ibyo ngibyo Davis D Kevin Kade ndetse na Habimana Thierry hanyuma reka dutegereze nyine kirava mu iperereza ese biraza kugenda gute se bari buze gufungurwa ese reka dutegereze twumve ko ibintu biri buze kuza kugenda Thierry Davis ndetse na Kevin Kade ndabashimiye Uwiteka akomeza abarinde kandi abahe amagara mazima iyi ni Shadu 250 TV